tongeye kubasuza anshuti iba akunzi iba Bingo TV, tukaba tugeze umwanya wo kubagezaho ibyo twakusanyije mu binyamakuru bitandukanye. Ibinyamakuru byagiye byandika inkuru zitandukanye. Icyo tugusaba ni ugukora subscribe ndetse na like kugira ngo ujye ubona inkuru zacu uza buri munsi. Reka duhere rero ku nkuru ya igihe.com. Ni inkuru yo mu karere ka Musanze. Nyuma yuko mu minsi yashize havuzwe inkuru y'umugabo wo mu karere ka Musanze, byavugaga ko afite abagore barindwi ariko akaba ashaka gutunga abagore 11. Iyi nkuru rero hari amashira kinyoma benshi yarabavugishije. Yewe bamwe baravuga bati sibyo, abandi baravuga bati ni ukubeshya. Yewe na Minisiteri y'Uburinganire nayo yagize gutya igira icyo ibivugaho, ivuga ko ari amafaranga bahaye abo bagore kugira ngo bifotozanye n'uwo mugabo. Ariko ubu ngubu noneho habonetse amashira inyoma. Aha rero ni mu karere ka Musanze. Inkuru iravuga iti, ifite umutwe w'amagambo ugira uti amashyira kinyoma kuri manira guha uwivugiye ko atunze abagore barindwi ariko yifuza 11. Mu minsi ishize hatangajwe inkuru n'amashusho bivuga ku mugabo manira guha prote wo mu karere ka Musanze utunze abagore barindwi ndetse wifuza kuzana abandi ngo yuzuze 11. Uyu mugabo uzwi nka mupfumu n'abaturanyi be ubusanzwe yiyita Sarongo Mayanja, atunzwe n'umwuga w'ubuvuzi gakondo ari nawe avuga ko akomoraho ubushobozi bwo gutunga abo bagore, yaba kubagaburira cyangwa gukumira icyateza amakimbirane hagati yabo. Iyi nkuru ntiyavuzweho rumwe ndetse na Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango yafashe iya mbere ibinyujije ku rukuta rwayo rwa Twitter. Yandika ubutumwa ihakana amakuru yuko uyu mugabo yaba afite abagore benshi. Minisiteri y'Uburinganire yayise ibinyoma ndetse inemeza ko abo bagore bemerewe ikiguzi kugira ngo bafatwe amashusho. Byatumye ikipe y'abanditsi ba Igihe ifata urugendo isubira i Musanze gucukumbura byimazeyo kugira ngo hamenyekane ukuri kubw'ibyo Maniraguha nabo yita abagore be batangaje. Bitewe n'ubwo Gihe yasuraga Maniraguha bwa mbere iya Musanze mu murenge wa Musanze akagari ka Cyabagarura, aho yari amaze iminsi itatu yimukiye avuye mu murenge wa Muko akagari ka Kivugiza umudugudu wa Kamutara, byabaye ngombwa ko abanyamakuru babanza mu murenge wa Muko aho yahoze atuye ngo baganire n'abari abaturanyi be niba koko abo bagore avuga ko atunze arabatunze mbere iyo kwimuka. Abaturanyi ba Maniraguha bose bahamya ko afite abagore benshi. Mu biganiro bagiranye n'abahoze ari abaturanyi be, bose bemeza ko uwo mugabo afite abagore benshi, gusa umubare wabo ntabwo wemeranywaho. Icyo bahurizagaho nuko aho yari atuye habaga abagore be babiri n'abana benshi, ariko hakaba abandi bajyaga baza kumusura bakahamara igihe gito, ndetse kenshi ugasanga bazanye abana byavugaga ko babyaranye na Maniraguha. Nabimana Christine wari umuturanyi we urugo ku rundi imuko avuga ko hashize igihe kirekire yumva bivugwa ko Maniraguha agira abagore benshi, gusa ngo naho baturaniye yajyaga babona bahasimburana. Yagize ati, nanjye narabyumvaga ko agira abagore benshi, aho yaturaga yarahabasigaga n'abana, ariko nanjye aha narababonaga bahaza akabakira, hahoraga urujya n'uruza rw'abagore n'abana abenshi. Ngereranyije yari afite nk'abagore batandatu cyangwa barindwi. Nabimana yakomeje avuga ko abo yabonye mu mashusho atamenya neza niba ari abagore be, nubwo asanzwe
abazi gusa avuga ko babiri muri bo ari bo babaga mu rugo rw'uwo mugabo uba agituranye. Ati ageze ati bariya twabonye mu mashusho sinamenye uko babana kuko umugabo ni umenye umugore we. Niba banyirubwite babyemerera ntiwamenye uko ubabana. Nyirabahutu Agnes umukecuru mu murenge wa Muko wahoze aturanye n'uyu Maniraguha nawe yavuze ko uwo mugabo afite abagore benshi, ndetse ngo hari n'amakuru yajyaga bumva bajyaga bumva ko hari abo bafite mu bindi bice by'igihugu. Ati ndabizi ko uyu mugabo yagiraga abagore benshi, dore muri iyi nzu yari atungiyemo babiri. Uwa gatatu yahise yahukana, naho muri ziriya nzu zo haruguru yari atungiyemo abandi babiri. Twumva ngo niyo za Kigali afite abandi bahoraga basimburana, aha bamushengereye yari ameze nk'umwami w'abagore. Mbarubukeye Jean Bosco n'umutari ukorera mu mujyi wa Musanze yavuze ko Maniraguha amuzeho abagore benshi nubwo hari abo batabana. Yavuze ko hari n'abakobwa biganye na Mbarubukeye yagize abagore be, nyuma bamwe bakaza gutandukana. Ati yagiraga abagore benshi nkanjye aho nigaga nari muzi. Yagiraga ivatiri y'umutuku yarakazanaga bakamuhururira. Yatwaye abakobwa batatu abashukisha amafaranga abajyana muri Uganda abagira abagore be. Gusa umwe baje gutandukana agarukana abana babiri, nyuma nabo baratandukana bafitanye abana, abagore bo ubu bafite nka barindwi. Tunumva ngo Imana yamwemereye abagore 15. Ntawamenya ibyo abashukisha ariko byo arabifite. Umuyobozi w'umudugudu wa Kamutara Maniraguha yahoze atuyemo yaduhamirije ko uwo mugabo asanganywe abagore benshi, nubwo yanze ko tumufata amajwi n'amashusho. Munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukomureka Tete Trifos yavuze ko iperereza abakoze ryagaragaje ko Maniraguha afite abagore babiri batasezeranye. Ayo ni nayo makuru yatangajwe na Minisiteri y'Iterambere ry'Umuryango, nubwo Maniraguha nyirubwite ashimangira ko ntawigeze amugeraho ngo amugaragarize umubare w'abagore afite. Harabifashishijwe nk'abagore be atari bo. Mwicukumbura igihe yakoze yaje gusanga hari abagore bagaragaye mu mashusho aherutse gufatwa, bavuga ko ari abamaniraguha nyamara atari byo. Shobora kuba yarabifashishije ngo azibe icyuho cy'abagore be bwite n'abaturage bemeza ko afite ariko batuye kure cyangwa se bashatse kwigaragaza. Mbarubukeye Jean Bosco umwe mu bazi neza Maniraguha nawe yavuze ko atamenya neza icyatumye yerekana bamwe mu bagore batarabe, kandi abizi neza ko afite benshi bakabaye bari ifashishijwe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muko Murekatete Trifos yavuze ko hari bamwe mu bagore bifashishijwe mu mashusho aherutse ariko bakoze igenzura basanga atarabe, ahubwo ari abasanzwe bakora umwuga w'uburaya. Yagize ati inkuru zikimara gusakara twahise duhamagara abo bagore kuko bo dusanzwe tubazi batuye hafi aha muri uyu umurenge, banasanzwe bakora umwuga w'uburaya. Batubwiye ko bahamagawe bagahabwa amafaranga ngo bakine ikinamico ariko ntibari bazi ko ari amakuru y'ukuri. Banditse impapuro babyivugira ko bashukishijwe amafaranga bagahabwa n'amazina y'amahimbano. Abajijwe impamvu umuntu yakwishyura ngo abeshye ko afite abagore benshi, Murekatete yavuze ko ashobora kuba yarabikoze kugira ngo arusheho kumenyekanisha ubuvuzi bwe gakondo. Ati yagize ati birumvikana we afitemo inyungu kuko n'ubucuruzi akora. Birashoboka ko yabikoze ashaka kumenyekanisha umwuga we akora.
abanyamakuru baye gihe banyarukiye mu gasantre kamo ko kujya kureba bamwe mu bagore bavuze ko abamanira guha babasha kubona babiri ariko ntibemera ko bafatwa amajwi n'amashusho bavuze ko basabwe na Maniraguha kumufasha bakamugurira bakamugira mu mashusho ariko batazi icyo ashaka kugeraho icyakora nabo bahuriza ku kuba uwo mugabo asanganywa abagore benshi umwe yagize ati abagore Sarongo yagaragaje mu mashusho ntabwo bose arabi ahubwo abe yerekanye nabo avuga ngo ni 11 bararenga kure turamuzi uriya mugabo abagore bacye afite ni nka 24 abana bo ntiwababara ngo ubivemo undi mugore wifashishijwe na Maniraguha nk'umugore we avuga ko atazi icyatumye adakoresha abagore be banyabo kandi afite benshi yagize ati ntituzi icyo yari agamije wenda yagiraga ngo amenyekane ariko ibyo avuga by'abagore benshi ntabeshya byavuga by'abagore benshi ntabeshya nakangari yagiye abakodeshereza ahantu henshi ari nabo batandukanye mu kumenya neza ukuri kwa igihe yasuye Maniraguha imusangiwe mu rugo aho yimukiye mu murenge wa Musanze akagari ka Cyabagarura kureba niba ibyo aherutse kuvuga ari byo bahasanze abantu benshi baje kwivuza ariko baho umunsi bazagarukiraho rendezvous na nimero z'uko bazavurwa bakurikirana yabasabye kumutegereza akabanza kuganira nabo ubwo yari amaze kuganira n'abarwayi be yaraje gusa yanga gufatwa amajwi n'amashusho avuga ko ntacyo yivuguruza ku byo yavuze ubushize kandi ko bihagije bahasanze n'abandi bagore babiri yavugaga ko arabe umwe yaturutse mu karere ka Muhanga undi avuye i Kigali gusa bategeka ko ntawemerewe kuganira n'itangazamakuru yavuze ko ahubwo ahangayikishijwe n'abagore yagaragaje ngo kuko bari guterwa ubwoba ubuyobozi bw'umurenge wa Mukobwo bwavuze ko nta terabwoba abavuze ko ari abagore be barimo bavuze ko ari abagore ba Maniriho bashizweho ku makuru yatangajwe na Minisiteri y'Iterambere n'Umuryango avuga ko abagore Maniraguha yerekanye bemerewe ikiguzi imbere yo gufatwa amashusho nta gihamya gihe igihe yabiboneye kandi mu mahame igenderaho nta na rimwe ijya yishyura abifashishwa mu nkuru ngo bavuge ibinyoma kuko bihabanye n'umurongo wayo n'amakuru twagiye tubakusanyiriza mu bitangazamakuru bitandukanye twerekeze mu gihugu cya Korea y'Epfo ni igihugu kiri ku mugabane wa Aziya muri iki gihugu rero hari umutegetsi ukomeye wasanzwe ku musozi yapfuye ariko akaba polisi y'iki gihugu ikaba ivuga ko atiyahuye ahubwo ashobora kuba yishwe n'abagizi ba ntabi umurambo wa Park Won-sun bawusanze ku musozi wa Bukak uherereye i Seoul mu ijoro rishyira kuri uyu wa gatanu aho bamusanze hegeranye n'aho yari atuye mu gace ka Jongno-gu polisi ntabwo yatangaje uko uyu mugabo wari meya w'umujyi wa Seoul yapfuye ariko yemeje ko bishobora kuba byakozwe n'abagizi ba nabi ubuyobozi bwa polisi Seoul bwatangaje ko nta kigaragaza ko yiyahuye kandi bimwe mu byangombwa bye babisanze hafi y'umurambo aho bari bamu jugunye Park Won-sun w'imyaka 64 n'umukobwa we kuri uyu wa kane
hahise hoherezwa abapolisi 600 kumushakisha. Umurambo we waje kuvumburwa n'imbwa zafashaga abapolisi igushakisha. Uyu mugabo wo mu ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi yabaye meya wa Seoul mu 2011 ndetse yahabwaga amahirwe menshi yo kwiyamamariza mu matora ateganyijwe y'umukuru w'igihugu, ndetse akaba yarahabwaga amahirwe yo kuba yaba umukuru w'igihugu cya Korea y'Epfo. Ubwo yatorerwaga kuba meya atsinze umukandida w'ishyaka riri ku butegetsi, byatunguye benshi. Ibyabaye nk'ikimenyetso ku Abanyakoreya y'Epfo barambiwe politiki za kera bashaka impinduka. Uyu muyobozi yongeye gutorwa mu mwaka 2014 no mu 2018, manda ye ikaba yagombaga kurangira mu 2022. Turagaruka na none mu gihugu cya Afrika. Aha ni inkuru inkuru yakoze abantu benshi ku umutima. Ni inkuru y'umusazi cyangwa se abasazi babiri, umugabo n'umugore babasazi bashakanye bakaba bamaze imyaka 20 yose, ariko bakaba bamaze no kubyarana abana 3. Muri iyi nkuru irambuye, Samad yari yararangije muri kaminuza ya Nigeria aho yize ibijyanye na physique. Mbere yuko asara, Samad yari umufana wa buri muturage nk'ubushobozi bwe n'ubuhanga mu kubyina n'ijwi riryoheye amatwi ntibyashoboraga kwirengagizwa n'abahisi n'abagenzi. Twabibabwiye rero muri iyi nkuru irambuye, Samade yari yararangije muri kaminuza ya Nigeria aho yize ibijyanye na fizike cyangwa se ubugenge. Mbere yuko asara, Samade yari umufana wa buri muturage ku bushobozi bwe n'ubuhanga mu kubyina n'ijwi riryoheye amatwi ntibyashoboraga kwirengagizwa n'abahisi n'abagenzi. Arabyina ndetse akanaririmba afite ibikoresho bya muzika, abamuteze amatwi bakamureba bifuza ko yaba atarasaze kubera umunezero yabahaye. Uyu mugabo rero witwa Samade, ubuzima bwe bw'urukundo no gushakana na Cynthia, umugore nawe w'umusazi mu gace babagamo, byari ishyari ku bashakanye benshi. Samade na Cynthia babanye imyaka 22 yose mu bwubako bwabo bari barashinze munsi y'ikiraro kizwi cyane ku masangano ya Olir. Ariho inshuro nyinshi abaturage bababonye batongana, ariko nta muntu n'umwe uzi uko bakemuraga izo ntonganya. Ku bw'amahirwe, Samade na Cynthia ntibavuga ururimi rumwe. Mu gihe Samade yakomokaga mu mudugudu umwe, Cynthia yakomokaga mu burasirazuba bw'igihugu. Babanye imyaka 20 nta gutandukana na igihe kirekire. Ukuntu bemeye kubana nk'abashakanye bakanabyarana abana 3 ni ibanga buri muntu yibaza, ntawe urashobora kurivumbura. Babaga mu nzu imwe, nta soko ryinjiza bari bafite uretse gusabiriza. Mu bwumvikane buke bafite kubw'ibisazi, nta bajyanama, ntibigeze bitabira amasomo y'abashakanye, nyamara bashoboye kubana imyaka 22 yose nta nkomyi. Samade na Cynthia bari Romeo na Juliet, ku isi yabo bihuye neza buzuzanya. Abasazi ariko bishimanaga amwe mu bumwe bwabo, bakunzwe kubonwa basomana cyane, bahoberana kandi basangira ibihe by'urukundo hamwe muri ako gace bari batuyemo. Basangiye ibintu byose bahuriyeho, bageraga hamwe bakina hamwe, basangira hamwe, bashimisha abashyitsi babo bamwe, rimwe na rimwe bakarwana, bamwenyura hamwe n'ibindi.
Samadi na Cynthia bari kitegerezo cy'abantu bakundana badahuje iyo bataba abasazi bari gutsindira igihembo cy'umwaka cya couple nziza. Kubw'amahirwe make Samadi yapfuye ku ya 24 Nyakanga 2020, Cynthia nawe apfa ku ya gatatu Nzeri uwo umwaka, nyuma y'amezi make yo kwiheba no kwigunga. Abana babo bahise babona imiryango yo kubarera imiryango itatu itandukanye. Ubuzima bwabo bwakozwe benshi ku mutima n'ubu bumwe bw'urukundo ubw'aba basazi bashakanye.